Ndi kumwe rero n'umukobwa mwiza cyane hano imbere yanjye. What is your name? My name is Yellow. What is your name? Yellow. Vuga cyane ariko. Yellow. Aha. Ati nitwa Yellow. She's called Yellow. Hari impamvu yitwa Yellow rero nuko muri Yellow hari icyo yabonye mu muri Yellow haraho yageze. So muraza kubyumva rero mu nguri umwana w'umukobwa turi kumwe hano Yellow. Aha yero makuru yawe ndashaka yuko tubwira makuru yawe ndashaka yuko tubwira kuva mu bwana bwawe rutangira tubwira imyaka ufite hanyuma utubwira uburyo wabyirutse nakoze ubuzima bwanjye nagiye mbamo bwari bugoye na ku myaka yange 3 natangiye kubona papa na mama batandukana nkura bigoye mba mu buzima bugoranye kubera mama mu wabaro yari afite Murizamo kujya kwiga ahantu hatari heza cyane ndagenda ndahangayika ari naho nakuye kuba nakuriye gusambanwa ku gahato ntwari nda ya gahato nyitewe na mubyara wanjye anyangira umwana mfata nabi ku buryo byaje kuntera ikibazo mbere yuko utwara inda ya gahato warabaga mu muryango wana papa na mama papa na mama batandukanye ryari papa na mama batandukanye biri kane hanyuma rero icyo cyo kubana na mama kwabanya na mama ndanza primaire nyuma yaho nsaba yuko najya kubana na sogokuru ariwe papa wa mama wanjye kugira ngo tugende naho tube tuganyije consommation mu rugo mama arebe ko hari icyo yateraho imbere hanyuma igihe wagiye kubana na sogokuru wawe ubuzima bwarahindutse kuko nigaga numva nta kibazo mfite cyo kuvuga ngo ndishwa n'inzara cyangwa iki ariko nyuma yaho haje kuvukamo ikibazo cyo kubyara cyangwa gufatwa ku ngufu ku gahato Nicyo kintu cyambere imbogamizi. Aha, ubwo rero gufatwa ku ngufu urugendo rwa rwo gufatwa ku ngufu rumeze rute. Navuga ngo yari umuntu w'inshuti mu rugo wa undi ugenda mu rugo wa undi bafata nk'umuntu w'akamaro niwe muntu wamuhohoteye ariko amuhohotera yitwaje amafaranga bari bamuhaye kugira ngo ame. Mama yantumyeho ambwira yuko ankeneye ngoma gutaha mu kiruhuko amuha amafaranga 300 ngo abimpe by'itike ntahe. Mubyara wangira n'ubyo yahuriyeho yuririraho abonera ko amfata ku ngufu na ya mafaranga arayanyama yari mubyara wawe yari mubyara wanje aha byagenze gute byo kugira ngo yakwime anahera aho ngaho agufata yantumije mu gitondo arambwira ngo amafaranga bamwoheje itike nshobora kuza kuyafata ngezeyo arambwira ngo ubushize warancitse kuko ibyo ari inshuro ya kabiri yagiye kugerageza kumfata ku ngufu arambwira ngo ariko uyu munsi noneho umugambi wanjye ndabugeraho uko bigenda kose kuko yari amuhotere mu kuntera iyo nda ngira n'ibikomere byo ku mubiri bwe yanteye kuko yaransambanyije ngira ibikomere byo ku mubiri kuko ku myanya yanjye y'ibanga mfite inkovu nyinshi yaba yaranteye kugira ngo akunde agereho kumfata ku ngufu byagenze guta gufata ku ngufu wagiye gufata ayo mafaranga hanyuma bigenda gute dusangiza ukuri nageze mu rugo yarampamagara ambwira ati ngabire ngo nufata gero ngo nufata amafaranga Njyewe ndi mu rugo aho ntaha kwa papa wanjye ariko iwabo yabanaga na nyirakuru n'undi mwana yarabereye mushikiwe ubwo ni mushikiwe ngezeyo nyirakuru yafashe isuka ajya guhinga wa mushikiwe nawe ajya ku isoko ngira ngo mera nkaho ngiye mu mutego ntazi wariho niho yuririye iyo habona uko mfata ku ngufu noneho arambwira ngo injira ngo ufate amafaranga aho mu cyumba cyanjye ntahuzi kora ko yonzo n'insanzwe nyigendamo nyizi numvaga nta kintu biri ari bugereho ahita nkingirana niko kugera yo n'imvure nkurikiye n'ibiki byose mbura uko mvuze induru sose ndavuga ati subu ndavuze induru ibintu byarangiye kandi ntigeze mbona umuntu ntabara bikiba niko guceceka ndavuga ati nabyita gupfusha niko mu kinyarwanda babivuga bavuga ati uraceceka nyine ugabiro rwaje nibwo nyuma yaho namenye ko mfite inda ngeze ku ishuri mu gihembwe cya kabiri nja kuki utabibye mama wawe numvaga nta hantu nabihera kumubwira ngo umuntu runaka yizeraga nk'umuntu wamuha ubufasha bibaye ngombwa ko banyirukana akaba yantangira menevare mama kaye mwishyura mu gihe yibonye kumubwira ngo yamfashe ku ngufu numvaga ari ibintu byo kuvuga ngo mwambitse ibaro ndaceceka rero mu guceceka kwanjye nsanga havutsemo ikibazo no kumubwira ngo kana kane wantihenda nabanje gushaka kwiyahura ngiye ubwanjye ndavata ndabwira mama gute ko mfite inda ya kanaka numvaga nge nakwiyahura cyangwa nkakuramo inda ibintu byari bibiri kuri nge hanyuma urugendo rwo kukomezanya inda bigenda gute nyuma yaho mama yarabimenye anjyana kuri polisi yarabimenyekanisha
ngeza ku bitaro bya Isangano Stop Center no bitaro bya Jeannette Kagame barankurikirana ngera igihe cyo kubyara ariko barabwa ngo bansubize mu ishuri nkomeze nige nubwo mfite inda niko kubyara maze kubyara nabwo mpura n'ibikomere by'amagambo mabi handi namubwiye ngo nabyara ambwira ngo uruswe n'umuntu wagize ute wabwaguye nakomeje kwana n'ibyo bikomere by'amagambo mabi kugeza umwana agize umwaka n'ukwezi kumwe arambwira wenda nagira ngo azisubiraho wenda akunda umwana we cyangwa ndike kukomeye kuba namushyira muri leta wenda ndebe ko yakisubiraho nyuma nyuma 2010 no yarambwiye ngo nduswe n'umuntu wabwaguye nibwo uwo munsi yambwiye iryo jambo narayembyaye muri iyo ntara ahubwo nabyaye kuri 2027 mu ijoro rya 2027 nibwo yambwiye ngo nduswe n'umuntu wabwaguye ubwo ndatuza ndamwihorera ndakomeza ndamorerera umwana agize umwaka n'ukwezi kumwe arambwira ngo ngerageze nshaka uburyo nsubira mu ishuri amwe ati ngiye numa indezo y'umwana gusubira mu ishuri nzashaka no kundi kuntu mbigenza arambwira ati wowe nta kibazo ndezo nzayiguha nibwo nageragaho ngiye kumureba ngo tubivuganeho ngezeyo nkawe yakanyakire nk'umuntu ufite umwana anyakire nk'uko wakakira nk'igisambo cyangwa indayikuguye hejuru utazi iyo ariyo yarantutse cyane aranyandagaza mbwira abayobozi b'imidugudu bari abo ndabwa mwambabariye mukamfasha ko uyu muntu atari ubwa mbere ko munzi neza yari yaragarutse iwabo muri Kamonyacuruza abayobozi baramwinginga wapi birangira mbwira ngo arashaka ko muhinde ngo bame indezo yanditse muri leta ngo iriho na sinyatire y'umukuru w'urukiko ndamwaye okay nibyo ushaka namugeje muri polisi tukigereye baramwaye ngo wankenda nkiri muto bamukatira imyaka 10 naye imyaka 10 navati wenda icyo niri yaremeye mu buzima nuko mama mituweli y'umwana yonyine niyo yatumye niyo myaka bayimuha ubwo nageze aho ngaho nyuma yaho ngerageza uburyo nsubira ku ishuri gera afunze nagiye nsaba education umurenge wa Kimironko kuba yansubiza mu ishuri dikasa nambwira ati sexe wize ndabibona ufite promotion yo kwiga umwaka wa gatanu secondaire ariko ntago bikunda ufite umwana kandi ugomba kubaho kandi ufite situation itakoroheye kuyibamo nyemere ugiye kwiga imyuga hari imyuga bari kwiga ku nkunga y'Abanyamerika ya USAID y'akazi kanoze nagenda yifata mfata technique amezi ane nako nabanje mfata amahugurwa y'amezi ane mu gihe ngiye kwiga technique y'amezi atandatu mama nibwo yatangiye gufatwa n'uburwayi arambwira ngo nuramuka utabonshatse icyo ukora uyu mwana aragira imirire mibi murabaho nabi natanye certificate yonyine y'amahugurwa ibyo kwiga kudoda numvaga ubwanya nakiga kudoda cyangwa igasaro hari imyuga myinshi nayo guhitamo nshobora gukora kandi waneze imbere birangira byanze subira mu rugo mfite muri umunange unkurikiye yarabonye akazi muri saro akiri na muto cyane twagiye tugira impamvu zo kuva mu ishuri kubera ubuzima tubamo mu rugo Mama nanjye abonye akazi muri sarongo mama mu rugo nkomeza gukora imirimo mu rugo nita kuri mama nyuma yo hagira abona umugira neza aramutwara amaze kumutwara uyu munsi wa mugabo warafunze arafunze ni ubayeho gute uyu munsi nyuma mama yigize ko ndufaranga ngitangira gushinga mobile money fata inshingano nk'izo umuntu mukuru mu rugo ka ndabampa konso zo kumwanguza dutunga aba abiri kwa ngwene menevaru yimuhe inzu ni ikenerwa kwishyura yishyure nta kindi kintu nyine niyo nacungiragaho momo ndayikora mu hagati ngeze mu hagati nta aho ntangiye kubona atera imbere mama tanjye no gufatwa n'urwego umwe burenze ndavuza birarenga ku buryo nageze aho ngankurizamo n'ubukene mfite ubwo mpitamo kuvanga gushaka uwa mbufasha byashoboka kugira ngo nkomeze akazi nibwo nagana gasosiyete ndamwangu mbabarira umfashe kuko nirwanyeho noneho bigeze biranze hanyuma se uyu munsi muntu ushatse kugira icyo yakumarira yakumarira iki ariko nsubiye inyuma gatoya umwana wawe ntabwo ari ikibwana ntabwo umwana wanjye ari ikibwana kuko umwana wanjye ndamukunda umwana wanjye namuhaye ibintu bisabwa kandi bihabwa n'umuntu ufite papa na mama umwana wanjye covid yateye yiga naramujyanye mu ishuri yitwa Uwase Isimbi Gabriela ariko kuba mwita Uwase niko hakundi ko kurenzaho ariko ntacyo bintwaye ntabwo namwereka ko bimbabaje waramubabariye wa mugabo yitwaga nde yitwaga Irakoze Jérémie waramubabariye mubyara nge ntabwo navanga namubabari kuko naramubabari najye kumusura ntabwo nkene nabohoka ariko icyo nakoze cyo ni ukumukundira umwana izi saa umwana we ntabwo yagira ikintu na kimwe cyatuma cyamuhungabanya mbireba mu ibishoboka iwabo kwa Jérémie bagufata gute bamfata nk'indaya
nta gaciro bampa ku buryo sinshobora kubabwira ngo umwana ararwaye njyewe ndabyimenyera nkavuga ngo simbi niba arwaye ngomba kumuvuza niba hari icyo akeneye runaka kandi yagahawe ni wabo ndagerageza nkagishaka ugize umuntu waba no wagufasha kwifuza ko wafashwa ngize imana nkabona ubufasha numva nakagura umushinga wanjye kuko mobile rero mane nayigiriyemo umugisha ntago nayireka kuko what is your name yellow kuko kugira ngo mvuge ngo kuba mbasha kubona igikoma cy'umwana nuko nambarajire y'umuhondo kajya ku kazi rwose sinshobora kuvuga ngo ni bibi numva numugize amerwe kubona amafaranga nkagura umushinga wanjye nkagacuruza mobile rero mane itubutse nkashiramo equity kuko nabonye bitunze benshi niyo beka nkakoreye equity nkaba agent wa equity na beka nkabasha gutera imbere nkabibona ko ndi gutera imbere barushaho kubaho yego so what is your name yellow what is your name yellow kubera ko ni mfata amahugurwa numvaga nshaka gukora kuba mu business kuko hari ikigwa cya nyuma nize barambwa ngo guhagara neza ku byerekeye amafaranga nagiye mu kazi numva ko umutwe wanjye bigomba kuba birimo bigomba gukorwa kandi bikagenda neza thank you yellow gang thank you ndatekereza ko abatera nkunga bose umwana w'umukobwa arakubwira ati nahuye nibyo nahuye nabyo igihe nafashwe ku ngufu n'uwitwa mubyara wanjye kandi mama yaramwizeye yuko agomba kumpita ikinkura ku ishuri ariko iyo tike ivamo ko yamutera inda aramuhohotera aramusambanya yewe amutera n'ibikomere ku myanya ye yibanga amutera ibikomere si ibyo bikomere gusa yamuteye ku mubiri ahubwo yamuteye n'ibikomere ku mutima aho yamuhamagaye amubwira ati umwana tumwite nde atumeze nk'uwabyaye nk'uwabwaguye akabagabo bagira amagambo mabi koko ni ukuri imana imubabarire ndacyasaba impano yellow girl arakubwira ati uyu munsi kuba nambarajire y'umuhondo bimfasha kuba nafasha umwana wanjye nka muhamata cyangwa nkabasha kwita kuri mama dore ko ubuzima bwa mama we butamerewe neza ndetse n'abavindimwe ndetse n'umwana we n'umwana muto wateye ndakiri mutoya ariko ntabwo yavuze ngo reka bimperane yemeye kwambara ijire y'umuhondo yitwa yellow abari ku muhanda acuruza mobile money acuruza amakarita hanyuma arakavuga ati byibuze nongeye kubona igishoro mobile money yange kiyongera ndetse nkaba n'umu agent wa equity nashobora guhindura byinshi byanze guhinduka wowe rero aho ngaho uravuga uti umwana twamumarira iki yaba societe MTN yaba equity yaba beka uyu ni umukobwa ejo uzavamo umuntu ukomeye as a businesswoman ko afite mind ya business mumukeneye mwaduhamagara hanyuma tukamubagezaho hari icyo mwakora hari uruhare mwagira kugira ngo umwana afashe ku ngufu azagire icyamara abandi reka nkwisabira impano yellow girl reka ngusabe impano wazambabariye si wankunze tudukundana wazambabariye se ukabare ukababarira papa wa isimbi hari icyo bitekerezaho ajya binsaba inshuro nyinshi anaho hari muri gereza arahamagara umubare mushyira umwana musure ariko ku bwanjye numva umutima wanjye ntago urahambuka cyane numve ko namubabarira ariko wenda uko ubuzima bwanjye bugenda buhinduka amanywa n'ijoro butakinshaririye cyane numva hari impinduka izaza wenda mvuge ngo nanjye natega nkajya kuri visite y'abana nkamushyira umwana nkamwambwa ngo narakubabare nawe si wowe uzabikora nzabikora what is your name yero what is yero